Né, uma China que some com vida de Jesus Cristo com ganhos que não matayo kunya na kane cumi na kane twe twafashe mu mutwe sinzi na tukiyibuka aravuga ngo kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo we ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko ize 28 Matayo n'ubundi 19 avuga ngo nuko mugende muhindurirane mu mahanga yose abigishwa mwabatiza mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose kandi doni ri kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Byakozwe n'intumwa igice cya mbere 8. Avuga ngo cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera namanukira kandi muzabagaho kumpamya i Yerusalemu n'Iyuda yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Cumi na gatatu byakozwe n'intumwa 1. Mu itorero ryo muri Antiyokiya hariho abahanuzi n'abigisha aribo Barinaba na Simoni yitwaga Nigeru na Lukiyosi w'umunyakurene na Manayeli wareranywe n'umwami Herode hariho na Sawuli. Ubwo basengaga umwami Imana biriza ubusa, umwuka wera yabwiye ati mundobanure Barinaba na Sawuli bankoreye umurimo bahamagariye gukora. Amen. Turacyakomeje nureka aribwo nyico turi kwiga kuvuga butumwa ni jyana butumwa cyangwa se niyogeza butumwa. Nimvuga ijyana butumwa nivuga butumwa twese duhamagarirwa ivuga butumwa, sibyo? Nta mukristo udahamagarirwa ivuga butumwa. Yewe mu buryo bwose mu makuba dushobora gutatana tukabujyana, sibyo? Ushobora kujya ku kazi n'ubundi ukabujyana, ariko twari turi kureba ku ijyana butumwa gikozwe n'itorero. Ibyo twari turi kuvuga ngo ni mission, sibyo? Impamvu tukiri kubyiga nuko tukiri hano ku isi, sibyo se? Nitujya mu ijuru ntabwo muzajyana, sibyo? Ariko twabyutse dusanga itorero riracyari hano kandi itorero rikiri hano ku isi. Umurimo no kugira gute ni ukubwiriza ubutumwa bwiza. Amen. Twari twize rero hari ivugabutumwa, hari ubutumwa, sibyo? Buriya ubutumwa nicyo kintu kibanza, kuko ibyo abantu bavuga byose si ubutumwa bwiza, sibyo se? Ubutumwa bwiza nicyo kintu cya mbere kibanza. Iyo umuntu amaze kumva ubutumwa bwiza, Bibiliya yavuga ngo ni ubutumwa bwiza buvuga ibya Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, sibyo? Nyine ari umwana w'Imana, ariko Imana yambaye umubiri, akomoka mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri. Bisa nk'ibikomeye, amaze gukomoka mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri arazaza mu isi ari Imana yambaye umubiri, abaho ubuzima budakora icyaha kugira ngo apfe apfire abantu b'abanyabyaha, babikora bishaka cyangwa batabishaka, babitekereza, babivuga mu bikorwa byose, sibyo se? Abantu niko bakora ibyaha, biriya tubwira ngo tugotomera ibyaha nk'amazi, nyine biratangaje ngo kandi ngo kuva hano ubworo bw'ikirenge kugera hano mu gitwaje ngo nta hazima. Rero Yesu we wabayeho ubuzima budakora icyaha, biriya tubwira ngo nta cyaha yakoze, nta n'uburiganya bwabonetse mu kanwa ke. Bandika rwa Petero icyo cya kabiri kwa mbere. Noneho ngo arangije yemera gupfa ku musaraba kugira ngo apfire umuntu w'umunyabyaha, biriya tubwira ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe
ubugingo buhoraho. Bavandimwe rero, ivuga butumwa cyangwa se ijyana butumwa ni ijyana butumwa rijya kuvuga iyo nkuru nziza, ubwo butumwa bwiza, iyo nkuru y'amahoro, uburyo Imana yiyunze n'abari mu isi muri Kristo Yesu. Amen. Hari igihe nyine mu iminsi hajya haduka abakristo badafite ibyiringiro, kumva nyine umukristo ngo nta byiringiro afite, nta byiringiro afite byo kuzabana n'Imana iteka ryose, yarangiza akavuga ngo ni umukristo, ubwo ntabwo uba uri umukristo. Si cyo se biri tubwira abakristo n'abizera bizeye amaraso ya Kristo, bizeye Kristo wapfuye akazuka, bizeye ko bahawe ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu kandi babonezwa na Kristo. Twajya turirimba mu ndirimbo. So ubwo butumwa bwiza rero narimbunyuzeho kugira ngo nituza kubyiga abantu tuze kumva ibyo turi kuvuga. Ubutumwa bwiza Imana yashimye n'uburyo bugendamo. Ndi kugenda ntanga summary, twari twabyize mu bice byagiye bibanza. Imana Kristo ari mu isi yahaye ubutumwa bwiza cyangwa se yabwirije ubutumwa bwiza intumwa ze, arangije arazituma. Tubisomye mu byakozwe n'umwe igice cya mbere umurongo wa munani. Kiriya gihe muze gukomeza kureba ngo ahise azamuka ngo igicu kiramo bakingirize. Kristo yagiye mu ijuru, sibyo se? Kandi yarazamutse. Hari abantu bajya baba mu ijuru, ni ukuntu mujya mushaka kubitekereza mu bwenge bwanyu, biratubwira ngo harazamutse igicu. Igicu si muzantu kiri, ntabwo ibicu birahinduka, sibyo? Ngo igicu kiramo bakingiriza. Ubwo ngubwo ngo bakomeje kurama ngo Marayika araganira iki? Si mwabisomye? Ariko nawe kumbe wakira ngo ntabwo ari inkuru, nyine igicu cyaramo bakingirije, sibyo? Rero bavandimwe, amaze kugenda nyine yagiye amaze kubabwira ko bagomba gukora iri vugabutumwa. Haciyeho iminsi icumi, sibyo? Sibyo? Kristo yarazutse amara iminsi 40, basomye ubutumwa bwiza bwa Yohana, amaze kubona iminsi 40 aragenda, hashize iminsi 10, iminsi 50 Pentekote iraba, Umwuka Wera aramanuka. Amaze kumanuka itorero ryatangira. Amen. Mu gutangira kw'itorero rya mbere ry'i Yerusalemu ritangiye nyine jwe n'intumwa, tubona icyigisho cya mbere cyigishwa nande na Petero, sibyo? Ngo 3000 bagira gute barizera. Noneho nyuma yaho Imana twasomye mu gice cya 13 cy'ibyakozwe n'intumwa, ahangaha ryari itorero rya mbere ryari ribayeho ryo mu banyamahanga, itorero ryo muri Antiyokiya, sibyo? Itorero ryari ryaravuye, twari twagiye tubibona mu gutatana mu karengane kari kabonetse mu gice cya 8 mu byakozwe n'intumwa, bitewe n'uko abakristo nyine bagendaga bagera gute barenganya. Noneho ngo mu bahungiye muri Antiyokiya bamwe ngo bagenda babwiriza ubutumwa bwiza, ariko baza kubwiriza n'iki n'abanyamahanga. Yego? Ni ukuvuga ngo turi kwiga ibijyana butumwa cyangwa se n'uburyo bigomba gukorwamo. Bibiliya yavuze, twari twabibonye ko ni itorero rigenda rishinga andi matorero, sibyo? Aho tubanze tuhumbe neza, sibyo? Ni ukuvuga ngo ivuga butumwa uburyo Imana yarikozemo ni local church cyangwa se itorero ryo mu gace runaka rijyana ubutumwa, sibyo? Twari twabonye ko iyi nshingano yahawe iki itorero, ntabwo ari umuntu ku giti cye, nta nubwo ari n'ikindi kintu kitari itorero, sibyo? Niko birivuga. Nimvuga itorero naryo mbuze kuryumva ku itorero ari asambure y'abizera cyangwa se ihuriro ry'abizera bo mu gace runaka, sibyo? Sibyo se? Ariko ubundi biba bino bintu yabyumvikana. Ubundi abizera bo mu gace runaka ni bo bakwiye kujyana ubutumwa bwiza, ubundi abatizera baba bajyana iki? Kandi abangaba iyo babujyanye babujyana mu kandi gace wenda butaragiramo, nibyo turi kwiga. Abangaba nibyo turi kureba, hari aboherezwa, sibyo? Hari ababohereza, nabwo ntabwo umuntu avuga ngo ngiye ndagiye ngo ngiye kubuvuga nabonye mwebwe mwarananiwe, sibyo? Ubwo ndi kugenda nasubira mu byo twabonye. Rero twari tugeze kuri method cyangwa se uburyo iyi mission ikorwa yo kujyana ubutumwa bwiza aho butaragera,
ikozwe n'iki? Nitorero. Twakomeje gukoresha iki gice cya 13 cyo cyitorero ryo muri Antiokiya kugira ngo turebe uburyo byakozwe, kuko itorero ryo muri Antiokiya ryo tubona ryohereza missionnaire bwa mbere, abo twita ba missionnaire, sibyo? Aha, twari twabibonye, nagerageje kongera kubyandika kugira ngo abatari bahari mu byibuke. Twari twabonye essential atmosphere. Twari twabonye ikirere buno butumwa bwiza bugenda birimo. Twari twabonye ko hano bari bameze gute, ntabwo mu byibuka, bari biyirije ubusa, bari bagize gute? Bari bari gusenga, sibyo? Twari twabonye ko nige nyine itorero cyangwa se bari bakuru b'itorero ngo bari bari gusenga biyirije ubusa, bari gushaka, murabizi ko abantu bari gusenga biyirije ubusa baba bari gushaka direction, bari gushaka kumenya ubushake bw'iki bw'Imana mu bintu bigiye bitandukanye. Rero ntabwo itorero ryohereza missionnaire ngo bahite bicara bavuge ngo genda Abrahamu, genda, sibyo? Ni ugusenga kubera ko bamenya aho umwami ari guhamagarira kujya, abo batuma mubonye ko umwuka wera ngo yababwiye ngo nimundobanurire, sibyo? Bita bitwinjiza hano kuri divine sender cyangwa se uburyo Imana ubwayo ari yoheze, sibyo? Ntabwo umuntu ariwe uvuga ngo ngiye ndijyanye. Imana niyo yavuze ngo mundobanurire Barinaba nande na Sawuli, cyangwa umwuka wera abantu batazi ko ari Imana. Umwuka wera ni Imana, umupersona wa gatatu, sibyo? Ubutatu bwera. Noneho ikindi kwari twabonye ni human agent cyangwa se abantu. Ntabwo umwuka wera yavuze yabwiye Sawuli na Barinaba bayica ahantu ukwabo arabwiye ngo nimugende, sibyo? Yabwiye abandi ngo nimundobanurire. Yari kubwira abande? Ni abantu, ariko ni itorero muri rusange, sibyo? Ni abantu bakuru b'itorero. Twabonye ko bafatanya n'itorero ryose kugira ngo bohereze iki? Abamisiyoneri, sibyo? Okay. Iki twari tutarakigeraho, nicyo turaza kwiga, ni iki ngiki. Noneho hano kuri divine sender na human agent cyangwa se uburyo Imana yohereza n'abantu bakaza kubabohereza, twari twabonyemo ibindi bintu bingahe? Bitanu, sibyo? Turi kureba uburyo bino bintu bigenda. Ntabwo local church ipfa gukora, ntabwo nyine ari kuvuga ngo bipfa kwikora gutyo gusa. Twari twabonye ko biri planned, ni mission itegurwa cyangwa se itangira gutekerezwa n'itorero. Twari twagiye tubibona, niba ari reformation iri hano iragomba kuba itangira gutekereza ibyo bintu no kubisengera no kuiplaninga. Bino bintu twari twanabonye ko rwose umuntu wese akwiye gufata personal application, sibyo? Niba warakijijwe, waramenye ubutumwa bwiza, sibyo? Uri gukora iki, sibyo? Kuko hano turi Kigali, Imuhangasi, Nyarugurusi, Nyanzasi, sibyo? Abantu bakijijwe cyangwa se nabo bagomba kumenya iki? Ubutumwa bwiza. Bagomba kugira itorero, sibyo bavandi? Rero local church ntabwo ari ibintu bita biza gusa, igomba kuba ifite plan, igomba kuba ibisengera, igomba kuba inabitegura, ndetse n'aka kanya tugomba kuba dufite icyo tubikoraho, sibyo? Ibi biza mu buryo bwose, uburyo dusenga, uburyo dutanga, nyine mu buryo bwose. Ese koko turi concerned niko cyangwa se turi kumva mu bitekerezo byacu ko ubutumwa bwiza buzagenda ndetse bukagera ku isi yose? Iki ngiki twari twakibonye. Tubona local church, ibi ngibi mu byibuke. Twari twabonye ko itorero ry'agace ari ry'Imana yahaye ubushobozi bwo kubikora, sibyo? Note ibi ngibi nari nabivuze ntabwo mbigarukaho cyane, ariko ubundi byivanze mu kinyejana cya 19 mu bantu basoma. Aba fundamentalist bamaze kubona ikintu cyitwa ecumenism cyangwa se ibintu byo guhuza, mujya mubibona, byo guhuza amatorero nyine. Nimvuga amatorero mujye mubyumva, gusa siyo mba mvuze.
Arugombo. Afite sinzi uburyo nina bivuga gutse bari abatari bubyumbe sibyo ariko nabari bubyumbe umbe ko atari imvuzi. Okay. Irihuza huza ry'amadini rero ryabaye nyuma murabizi ko abaprotestant biyomoye nako kiriziya gatulika yavuye ku itorero ry'ukuri sibyo. Noneho itorero ry'ukuri riza gukomeza sibyo, ariko na nyuma yaho biza kongera kwivanga ubwo abantu bakomezaga kugenda hari n'abari ndi kumva n'ibintu byinshi ngiye kuvuga ibintu byinshi kandi simbishaka. Twagiye tubibona muri confession, tubona hano muri mission turi kwiga, ariko twagiye tubona ko n'itorero ryo mu gace runaka rishobora kwimuka mu gihe runaka. Bino bintu si mubyibuka yego, igihe hatakiri inyigisho nzima igasigara isinagogi ya Satani twarayibonye sibyo. Ni ukuvuga ngo nyuma yaho ibyo nari kuvuga bya ekumenisme abantu bagiye biyegeranya bihuza noneho abandi ba fundamentalists bavuga ati uko byagenda kose nta buryo kwabwiriza ubutumwa bwiza uretse gushinga ikintu kiri nka church para church sibyo, zizajya zikorera aho hantu hose sibyo. Nibura ko turebe ko muri aho hantu hose twabwiriza mwiki ubutumwa bwiza. So rero ndimo mvuga nari mbivuze kugira ngo ngarukeho kubabwira ko nubwo ibyo bintu bikorwa ntabwo ariyo biblical way, ntabwo ari bwo buryo biriya bishyira bibiliya cyangwa simana bitanzemo. Mwibuke ko hano twasomye icyanditswe cyo mu bami sibyo. Hari uburyo ushaka gukora ikintu ariko utagikora n'uburyo Imana yagitanzemo rwose Imana ikaba yanakwica sibyo. Twari twavuze ko ibingibi nubwo ibintu bishobora kuba biri gutangariza leta nziza sibyo, ariko bitabivuze ko byakozwe neza mu buryo Imana yabishyizemo. Iyo twavuga ibintu bya pragmatism sibyo, ndumva ndi gukora samari mu byibu. So rero itorero ryo mu gace ni ry'Imana yahaye ubushobozi bwo kohereza missionnaire, ntabwo ari umuntu wiyohereza ku giti cye, nta nubwo ari njyewe wabwira yive ngo twabonye Nyanza akeneye umuntu reka ngo usire ndambike ibiganza ugende sibyo. Nta nubwo ari twe twabyikorera, twabonye ko ari itorero rigera gute ibikora sibyo. Ikindi tubona amatorero hano murabona hano ni itorero rimwe, hano ni amatorero sibyo. Mu matorero twari gushaka kureba ese itorero ryohereza abantu ryo riba rimeze gute sibyo. Twabonye ko ari itorero riri evangelistic, twari turi kwigira ku itorero ryo muri Antiokiya sibyo. Hari itorero uburyo ryatangiye mu itorero ryo muri Antiokiya ni abantu baje bagahita bagira burden cyangwa se umutwaro wo kwegera n'iki n'abanyamahanga sibyo. Tubona nyine ko ryari itorero naryo ubwaryo rifite intumbero cyangwa se intego yo kujyana ubutumwa bwiza ku isi yose sibyo. Ahandi twabonye ko ari itorero ryita cyangwa se rigendera ku nyigisho z'intumwa sibyo. Iby'inyigisho z'intumwa mushobora ngo zarapfuye, ariko n'aka kanya tubona nyine intumwa biriya tubwira ngo twubatswe ku rufatiro rw'iki rw'intumwa n'abahanuzi sibyo. Urufatiro twubatseho rw'intumwa ni uko inyigisho intumwa zigishije turazibona nyine kuva hano mu byakozwe n'intumwa sibyo. Ntitubura mu nyigisho z'intumwa, tubura mu nyigisho z'intumwa ibyo zakoze, ibyo zigishije, ibyo zamyaga, inzandiko zose rwa Paul n'iza ba Yohana bose tubona ubutumwa bwiza bagendaga bagira gute bigisha sibyo. Rero n'uyu munsi itorero ryiga cyangwa se ryibanda ku nyigisho z'intumwa niryo torero rishobora n'ubundi gukora uyu murimo sibyo. Ikindi twari twabonye ko itorero rigomba kuba rifite resources cyangwa se rifite ikira ibyangombwa, rifite ubushobozi sibyo, ubutunzi. Ariko nivuga ubutunzi ntimwumve amafaranga gusa, mwumve ko twari twavuze ko habaho na human resources cyangwa se abantu bo kohereza sibyo. Nibwo twari twavuze ko itorero rishobora kuba rifite amafaranga ariko ridafite umuntu wo kohereza uri qualified sibyo. Tubona ko amatorero turaza kwiboneramo hano hari uko afatanya, ashobora gufatanya rimwe rikohereza umuntu irindi rikohereza iki amafaranga, irindi rikohereza amafaranga nyine iryo torero cyangwa se rikaba rifite byose kugira ngo ritangize iki ivuga butumwa.
bantu batari bahari se niba hari ikintu ariko okay turacyari hano muri kubona ko turi hano leaders of the local church cyangwa se abayobozi b'itorero imana nibo muri hano mu byakozwe n'umwarabu ngo ni mu ndobanurire sibyo abayobozi babaye gusenga tukaba twabonye ko abakuru b'itorero bagomba kuba bafite inshingano zo gutuma n'abandi bose bari mu itorero bumva bino bintu sibyo kandi rwose bagafata iya mbere mu kugira ngo uyu mutwaro uku gusenga abari bo bambira bisengera banabibwira itorero ryose kugira ngo ubutumwa bwiza bugere gute bugere ku bantu bose ikindi kirimo hano ni uko itorero rigomba gushaka kumenya ubushake bw'Imana naho Imana bayobora sibyo ibyo ngibyo n'ubundi biraza kuza kugaruka mu buryo itororise ntago ari ukuvuga ngo nagiye isomye amateka nyine ibyo twavuga ngo n'ubukristo mu Rwanda ubona ukuntu ngo bagiye bashinga amatorero sibyo ngo baragendaga bakabona ngo agasozi keza okay tabona ni keza nakavuga ati hari ahantu turahafata nandi gusoma nyine iki gitabo mbona abangiri kandi bajya ku gikongoro babanje kubona agasozi ka mbere babona ni keza kuri icyo gihe nta rumva ni mu 1900 hari ku bw'abami sibyo n'amasambu yari ariho si nk'ibi ngibi baza batugambira ibyangombwa ngo ibikinga ibiki waragendaga nyine ukifatira none bagiye gufata ku gasozi kari keza abaturage baranga n'umushefu nyine barangije babonye ari guhafata abaturage baragenda bahita barara batera ishyamba babyuka mu gitondo basanga ishyamba bariteye babona bitagifunze bahita bimuka bajya ku kigeme abazi ku kigeme hari abantu bazi ku kigeme bahita bajya gushinga nyine intuza paruwase ari paruwase nyine itorero hehe ku isiyoni misiyoni yabo ku kigeme sibyo icyo bashaka kuvuga ni uko ntabwo itorero rireba ahantu heza ngo agace ngo keza hari n'abandi bagiye hirya iriya abo ni abapresibiteriyeni hari abandi bagiye n'ubundi ni abangirikani ngo babona ngo ahantu heza mu nce z'amajyaruguru ngo babona ngo hameze neza ngo nko mu Bwongereza ntibyumva nyine hari ndi gushaka kubabwira ko ntabwo itorero riba gusa ngo ni agace keza ngo ni ahantu heza sibyo riba rigomba gusenga rikumva ubushake bw'aho umwami abahamagarira kugira gute kujya turaza kubibonaho bino bintu birakomeye kuko nyine tuba tugomba kujya ahantu umwami nawe ari gukorera sibyo ibi ngibi twari twabibonye hari igihe Paul ngo yajyamye ngo agiye kubona ngo abona mu nzu zinga umugabo w'umunyamakedoniya sibyo ngo ari kumuhamagara ngo bagende bajyeyo si mu byibuka ko twabisomye noneho nyine ngo bamenya ko umwami Imana ari kubahamagarira hehe kujya i Makedoniya nari ngeza aha ngiye gukomereza aha sibyo dite tujya hano okay ubwo murumva ko dusubiye nyine turi muri bya kimwe bibiri bitatu bine bitanu sibyo metode ni zingahe ni eshanu ibindi twagiye tubona birimo okay Imana ishimwe ko turi kubibona Sada Sisters murayandika cyangwa se niyo dukurikijeho ni ukuvuga ngo ni uburyo hashobora kubaho ubufatanya cyangwa se ubufatanye mu buryo bwo kugira ngo ivuga bitumwa risohozwe sibyo rero murebye nubwo itorero ryo muri Antiyokiya ryo ryohereje ba Paul na Sawuli sibyo ariko mu murimo w'ivugabutumwa ryabo ntabwo ari bo bonyine baba supporting si mugenda mubibona habaye n'izindi church zagiye ziba supporting ndetse mu byanditswe tugenda tubibona reka dusome nyine iyo tuvuze bino mujye muhita mwumva ibyo nyine ukuntu ibintu biba byaricuritse sibyo abantu mushaka kuba mwarakuze wajya kumva nk'umuntu ngo yarahinduye ngo agiye muri ADPR ngo avuye ngo muri Methodist bigahita biba
ubwanze sibyo simubizi nyine ugasanga kugira ngo umuntu ave mu itorero okay ku kuva mu idini ujya murindi sibyo bikaba guca umubano simuri kubyo simubizi wasanga nabi baba bari kwirukanka aho ngo bave mu idini nyine ibi bintu bibaho sibyo ariko bikumvisha nyine ko ari idini sibyo kuko mu itorero yari itorero ry'ukuri ryizera ubutumwa bwiza rwose bashobora kuguha transfer letter cyangwa se bashobora kuguha ibaruwa niba ari nk'ahandi hantu wagiye kugira ngo ukomeze utayarire aho ngaho kandi si icura n'abayoboke kubera ko bavandimwe twabonye ko iyo umuntu yinjiye mu itorero aba avuze ngo uwo bugingo bwanje muzabobazwa yemwe bakuru b'itorero mwe sicyo bivuze se si twabibonye ndetse rwose nabo bakaba bemeye ko bagiye kugera gute ku bubera maso rero iyo hajemo iby'amadini iyo nicura n'abayoboke sicyo turi kuvuga ngo twohereje abantu bacu ngo none ngo bamwe bashobora no kurwanyanya mushobora kuba nimusoma ku mateka y'itorero ryo mu Rwanda byo byabayemo cyane nyine ngo umwanditsi w'igitabo akora comment akavuga ngo bigaragara ko ivanjiri yose ishobora kuba itarigishijwe neza ngo aricyo cyatumye ngo abantu sibyo ngo bishora kuko muzi ko nyine bishoye muri jenoside sibyo ngo bishora muri jenoside ngo bigaragara ko ivanjiri ya Yesu ngo yaba itarigishijwe neza ngo byaba byarakozwe ngo mu buryo bw'icurana bayoboke akoresha iryo jambo byaranejeje ariko iyo urebye nk'itorero nk'abangirikani barazaga bagashaka gutambamira abandi kugira ngo batahagere uri kubyumva rero iyo turi muri mu buryo bw'ivugabutumwa rya bibiliya ahubwo tubona n'andi matorero n'abandi bantu bafatanya kugira ngo ubutumwa bwiza bugere gute bugende sibyo niba n'umuntu wari ufite ubwo bunyabyaha bwihane kuko nahantu ntabwo babura kubera amashereka y'idini ngo yagiye muri kavaneti ngo yantenguye niwe tugira ngo wabura ntabwo bibura ngo buriya ngo yambabaje ibi bibaho hari igihe nyine wumva umuntu ofete nyine yagiye niba ari bene data wababajwe n'iki sibyo sibyo ntabwo babura hari igihe nyine umuntu aba ufite agari bibi nabwo ko umuntu nyine yakujoyininga muri cacu urimo kubera ko ufite ubuhamya bwayo sibyo ariko uramutse uzi ko hari n'abandi bene data bizera ubutumwa bwiza by'ukuri bamufasha rwose ni byiza yaramutse agiyeyo wakwishimira ibyo ngibyo umwami yakoze sibyo rero kubera ko ni amatorero yigisha yose kureka dusome turebe ni Abakorinto gusa hari ibyanditswe yigisha ariko reka dusome cyo mu Bakorinto urwandiko rwa 2:11 8 kugera ku 9 urwandiko rwa 2 ni muri mu rwa mbere nyaboneka nasanga bitandukanye igice cya 11 kugera ku 8 na nyaza yandi matorero mbaka ibihembo kugira ngo mbone uko ngaburira mwebwe iby'Imana muri kubyumva kandi ubwo nari kumwe namwe ngakena sinagize uwo mbera ikirusha kuko bene data bavuye i Makedoniya bankenuye muri byose nirindaga kutabaremerera kandi nanone nzakomeza kubyirinda muri kubibona ni bande bamukenuye si bero data bavuye i Makedoniya foni muzikoreshwa no muri Antiyokiya hano ntiyari muri Korinto Ikorinto ntiyabaremereye sibyo ndetse yabwiye ngo nzirinda no kubaremerera sibyo nyine kubera ko hari bandi bene data musomye reka dushyireho ikindi kimwe kunyana gatanu aha hano ntabwo byakumvika ariko reka tubasome sibyo reka dusome mu Baroma
igice cya cumi na gatanu kanya na gatatu nicyo cyatumye ngira igisibya kenshi kimbuza kuza iwanyu ariko nanone ubwo ntagifite aho nshigaje muri ibi bihugu nkaba nahereye mu myaka myinshi nifuza kuza iwanyu ubwo nzajya Hispania niringira kuzabasura nimpanyura kugira ngo namwe mubone uko mumperekeza njyeyo maze kubashira urukumbuzi ho hato ngo bagire gute iyo rero nimuze kubitekereza ko ari ukumperekeza ariko wakundi tujya tuvuga ngo gende susuruke nyine Yakobo niba bivuze umwenda data nubonanye nakennye ngo ukamubwira ngo gende usuruke ngo ni amahoro sibyo ntabwo ari ukumuherekeza gutyo gusa sibyo bamuherekezaga bamuhaye n'iki n'impamba ariko ubundi ibyo ngibyo ni no mu muco w'abantu no mu Rwanda byari birimo sibyo uretse mw'iyi minsi wavuga ngo aramuherekeje ariko ubundi kera bavuga ngo muherekeza yamuherekezanyaga n'iki n'impamba sibyo se rero ntabwo ari bo bonyine turi kubona ko amatorero yagenda agafashanya mu kugira ngo abamisiyoneri bakomeze bagere gute babeho neza ndetse ntabwo ari bo bonyine tubona n'abantu individi z'abantu nyine abantu ku giti cyabo cya iki giti rero iyo tukivuze mu Kinyarwanda ukuntu cyumvikana nabe abantu nyine mu buryo urugo runaka cyangwa se umuntu nyine akaba ashobora gusapotinga misiyoneri twarabyize sibyo twabonyemo gayo tubonamo musomye muri hano reka mpite soma hano yanegereye mu Baroma cumi na gatandatu rimwe kugera kuri kabiri mbashimiye Febe mushiki wacu ariwe mudiyakonikazi w'itorero ry'ikerekeni Kenkireya ngo mumwakire ku bw'umwami wacu nk'uko bikwiriye abera kandi mufashe mu byo azabashakaho byose kuko nawe yafashije benshi barimo njye urumva ko Paul ari kumuhamya ko nawe yagize gute yamufashije mwaza kureba ibya Priscilla na Aquila muri Acte 18:2 bari kwandika 24:26 so mwaza kubonamo abantu benshi bagiye basapotinga ubutumwa bwiza byakozwe n'igice cya 18 wagisoma cyose so harimo n'abantu nyine ku giti cyabo nyine uburyo abantu bagendaga bafasha abamisiyoneri ariko bino bintu tuze kubyitondera sibyo hari ukuntu twebwe wowe ushobora kubyumva ukavuga ati buriya n'ubundi njye ntabwo nizera church nzajya mbyikorera ku giti cyanjye sibyo ntabwo ari iki ngiki turi kuvuga hano sibyo turi kugaragaza ko amatorero yari yafashaga iki yakenuraga abamisiyoneri sibyo ariko nawe nkagaye kwa gayo Yohana bivuga yarabacumbikiraga yagiraga gute sibyo iyo bakanabaherekeza sibyo ntituze kuvuga ngo nibyo muri church da ngo umisiyoneri nubwo yangiraho ngo n'amazi namuha sinamuha n'itike sibyo nyine ibyo bintu mwumve ko atabyo turi kuvuga ariko nawe mwumve ko tutari kuvuga ngo none nanone ngiye gushinga ngiye kujya mbikora ku giti cyanjye iyo balance ibi muri twe ndumva no ku cyumweru twarabivuzeho sibyo hari n'ikindi church yenda ziba zikiri gutangira zitaragira ubushobozi zishobora kohereza umumisiyoneri ariko wenda indi church igashobora kugira gute kumusapotinga sibyo ibyo nabivuze sibyo se ubu dushobora kuba dufite leba nyine abantu bo gukora ibyo bintu hano muri information ariko wenda kubera ko dufite ubukene tukaba tudafite ubushobozi bwo sapotinga uwo muntu cyangwa se tukaba dufite ubugungu kuko cyaba ari icyaha twakwihana ariko dushobora kuba dufite ubukene kandi koko ari byo si byo tukaba dushobora kohereza uwo muntu iyindi church ikagera gute zikadufasha kumusapotinga kubera ko byose ari umurimo w'umwami wise strategy to foreign mission cyangwa se ka gatanu ariko tugiye kwiga ni uburyo cyangwa se strategy Nyarwanda cya strategy ni uburyo bwiza dukwiye gukurikiza dukora ivugabutumwa gutyo
uburyo bwiza dukwiriye gukurikiza dukora iki ivugabutumwa, sibyo? Muri kora kano kantu kari kumanuka kakaza hano, sibyo? Ubwo niho tugiye gukomereza. Iya mbere tugomba kureba nuko mission cyangwa se ivugabutumwa rigomba guhera ahantu henshi hafi hashoboka, sibyo? Ubu nta kuntu dushobora kwifata turi hano muri Kigali ngo tuvuge ngo ngo turi gusenga, ngo turi gusenga, ngo reka tujye gutangira itorero ngo muri kamvuge hafi ndee ukabye muri Zanzibar, sibyo? Zanzibar si hafi, mu birwa bya Zanzibar cyangwa muri Madagascar cyangwa ngo tugende tujye gutangira itorero i Burayi, sibyo? Muri kubyumva ni ukuvuga ngo iyi mission igomba guhera ahantu henshi hafi hashoboka, sibyo? Abavandimwe batangirira ahantu hafi hashoboka, muraza kuza kubibona, sibyo? Ko bagiye muri Chypre, sibyo? Hafi aho bari ari nyine muri Asia Minor, bari bakiri muri Asia, muri Asia Toya, sibyo? Ni kuri mission ya mbere. Kuri mission ya kabiri bajya muri Asia, bajya Bituni, sibyo? Mbere yo kujya Makedoniya no mu Bugiriki. Ibyo niko byagenze nyine, mwatwaza kubisoma muri muze kureba muri mu byakozwe n'intumwa 16:6 kugera ku 10, ari gukoresha icyongereza niba baraza kuza kubibona neza, sibyo? Aha nari ndi kuvuga ni uduce twari twegereye nyine aho bari bari, ntabwo bahise bajya ngo bahite barondoreza bajye i Roma, sibyo? Abantu bafite ikarita, abantu bafite ikarita mbere yaravuze ngo abantu tujya bakoresha amakarita ngo bibaza n'ikintu bayashyiriyeho. Murebe ibihugu intumwa Paul yagiyemo aho mu Kinyarwanda ariko havuga inyuma ku bifuniko by'inyuma, sibyo? Muri kuhabona, muri kubona muri Antiyokiya hariho, muri kuhabona reka nze kuri no bibiliya yanjye nibwo mwabibona neza. Antiyokiya iri hano, sibyo? Aka gafleshi kameze nka move, sibyo? Kagaragaza urugendo rwa mbere, uri kubibona? Hari abantu barwaye amaso ntabwo mwabibona, ariko yavuye muri Antiyokiya, sibyo? Aramanuka ajya Salamisi, muri kubibona? Salamisi mu Kinyarwanda bavuze Salamisi, Salamini, sibyo? Avayo ajya i Pafo, muri kubabona? Bavuye muri Pafo bajya Perugia, yego? Mu Kinyarwanda ariko bavuga Peruka, yego? Bavayo afata muri Antiyokiya y'i Pisida, yego? Muri kubabona? Bavayo bajya i Derube, si muri kubibona? Urugendo rwe rwa mbere rugarukira muri Antiyokiya y'i Pisida, sibyo? Noneho bava barongera bajya i Derube, bava i Derube bagaruka muri Antiyokiya, bava muri Antiyokiya bagaruka muri Perugia, Perugia mu Kinyarwanda Peruga, sibyo? Bagaruka gutanga ripoti muri Antiyokiya aho bari baroherejwe, muri kubona urugendo rwa mbere, sibyo? Urugendo rwa kabiri ni fresh y'icyatsi kibisi, sibyo? Mwebwe byose ni umukara, sibyo? Mwebwe byose ni umukara, ariko bavuye no muri Antiyokiya, sibyo? Baca i Taruso, bajya i Derube, basubira muri Antiyokiya y'i Pisida. Nabyo harimo ikintu gikomeye kuko bari kujya bari gusaba bajya gukomeza abantu banyuzeho, sibyo? Noneho ariko bahita bakomeza bajya Troas Assos. Hano urebye ni muri bavuye muri Asia Minor, sibyo? Bari kwambuka bakomeza kuko hano arakomeza akajya Amfipolisi na Neapolisi no muri Filipi, sibyo?
murugendo rwa kabiri muri kwibona urugendo rwa kabiri barangiriza muri Makedonia Makedonia murebye muri bantu Makedonia ni uri kino gice kiri hano sibyo bo bagiye kuri barongera baragaruka bacha za Kaisarea za Yerusalemu barongera bagaruka muri Antiokia. So icyo nashaka kubereka muze kureba nyine mu buryo bigaragaramo nuko ahantu hambere ntabwo nyine mission itangira umuntu ajya kure sibyo itangira umuntu bagenda gute a mission yoherezwa hehe hafi sibyo ikindi nyine gikomeye nashaka gutsindagiraho hano ndagira ngo mbanze kumuriza abantu bumva batari gukora mission sibyo hari turi gukora mission uri kwikora turi gukora mission home mission sibyo twabonye ko ari home mission ya na region nyine hano uri n'ahandi sibyo turi kwigiye kujyana ubutumwa bwiza sibyo rero ubutumwa bwiza ntibushobora kugenda butahereye aho buri sibyo mubyumve neza ni ukuvuga ngo niba tudafite itorero Kigali sibyo wifushaga gutekereza ko iryo torero rigomba guhita riba Muhanga rikabihuye rikaba Gisagara rikaba na hehe sibyo ahubwo wowe watangira gutekereza ikintu uri gutekereza kugira ngo itorero ribe Kigali urumva kubwiriza benshi bashoboka b'i Kigali kugira ngo itorero ry'i Kigali abe ryo rizohereza abantu hehe naho hose ko twabonye ko iyo mission ikorwa n'iki n'itorero sibyo so rero muri ibi ngibi iyo itorero rihari rigomba kubakwa gukura gukomera gukomezwa sibyo byamara gukomezwa rikagira gute rikajyana ubutumwa bwiza yego ntabwo Antiokia yabyutse mu gitondo guhita ijyana ubutumwa bwiza barabanje ngo bagira ngo abigisha abasori bamara y'igihe mwabonye ko hano tubona ko baramaze igihe kingana gute mwaka ariko bagiyeho bamara y'umwaka barinda ba na Saul sibyo na Saul nabi manye baza kubaza kubasendinga nyuma urumva ko muri uwo mwaka bari bahamaze bari gukomeza bigishwa bahehe bo muri Antiokia kugira ku kigero cy'uko iryo torero ryagize ubushobozi bwo kohereza abamisiyoneri si turi kubyumva rero mbere yuko tujya no hafi tubanza no kuba aho turi tugize gute turi gukora iryo vuga butumwa sibyo hatabara umuntu ufite herese avuga ngo ngiye nzabwiriza nagiye icya kabiri muri strategy nizo turi kwiga cyangwa se uburyo bwiza bwo kujyana ubutumwa bwiza ni ukujya ahantu hari uburyo bwo gukora sibyo ubwo nk'umuntu ari muri Polonya aka kanya agahita avuga ati reka mpite njya muri Ukraine sibyo buri abantu bashize reka bari njya gushinga itorero sibyo ni ukuvuga ngo uwo muntu ntabwo iyo strategi yaba iri biblical sibyo ni ukuvuga ngo cyangwa se ahantu hari opposition is strong ni ukuvuga ngo hari abantu bari kukurwanya cyane sibyo kereka umwami Imana ariwe ukubwira ngo uhagume niba mwibuka turi kwiga mu Batesalonike cyane Paul yavuze ngo twashatse kuza ngo ariko Satani agira gute aratubuza sibyo hari ukuntu inzira ibiri block sibyo cyangwa se akaba hari abantu nyine murabizi ko izi ntumwa barabwirizaga bakabakubita bakabahungisha bene data bakajya ahandi bakabwiriza bagahamagara abagabo b'igorye bakabashinja ibinyoma bakabakubita bakajya ahandi muri kubyumva sibyo hakabaho umwami agera nko muri Korino umwami akamubwira ati guma hano imyaka nyine nahagufunguriye amarembo sibyo akamara n'imyaka ingahe itatu muri kubyumva ni ukuvuga ngo ntabwo ari ukuvuga ngo reka njye ahantu ngo bantwike ngo mfiye umwami sibyo ni ukujya n'ahantu ubona ko hari ahantu hari hafunguye nyine hagukorera iki ivuga butumwa sinzi niba turi kubyumva sibyo ego ahandi ikindi cya gatatu ndi kugenda nihuta ni ukujya ahantu hatuwe
metropolitan area sibyo ntabwo kujya ahantu ku misozi sibyo umwari mukera wigeze atubeshya barimo n'abarukundo bashukana nigaga muri kaminuza yari muri kaminuza muri secondaire yari sinibuka ariko icyo nzi cyo nibuka ibyo yadushutse aratubwira ngo nimujya kureba ngo amadini ariko dushaka gusanga byari ibyo mu buri sansi ngo amadini ngo yose ngo abari i Kigali ngo hari ibyo mwabona ngo ryahereye mu cyaro ngo nuko bazi ko ari wari amafaransa sibyo ok nyine icyo gihe bahise bavuga ati kandi koko bakunda amafaranga nawe numvaga ari byo sibyo ariko ntabwo ari icyo ngicyo gusa kiba kigenderewe ntabwo wajya gutangira itorero ngo ugere ujye gutangira itorero ahantu mu gace k'ibirometero bibiri hatemwe abantu bane sibyo se utawahushije intego niba hatuye abantu bane uzabwiriza abo bantu bane tubwenda ko banakijijwe itorero ubwo nyine umurimo urarangiye sibyo ibyiza ni ukujya ahantu hari abantu ukeneye kubwiriza ubutumwa bwiza niyo mpamvu muze kujya no kwa makarita cyangwa se dusoma mubona ko ahantu benshi bajyaga kubwiriza harya ngize hera reka nsome ibyanditswe mutaza kujya mugira ngo ni strategi zashyizweho n'abantu murehe muri acte 10:12 maze kurota izo nzozi twayivuze uwo mwanya dushaka kujya i Makedoniya twari twabonye ko hari umugabo bamubwiye hano twabibonye aha kuko tumenye yuko Imana iduhamagariye kubabwira ubutumwa bwiza tubonyemo strategi ebyiri hano sibyo nuko dutsukira i Tirowa turarombereza tujya Samotirake bukeye bwaho tugera i Niyapoli tuvayo tugera i Filipi ni umudugudu wa mbere wo mu ntara y'i Makedoniya wubatswe n'abaroma bahimukiye muri kubyumva turi kubyumva tumara iminsi muri uwo mudugudu murebe ukuntu bimeze mu rugendo rwa kabiri nababwiye sibyo hano y'icyatsi kibisi muze kuhareba bavuye hano Paul avuze uko byagenze bari gushaka kujya i Makedoniya sibyo ahantu bageze i Filipi ni umudugudu wari wubatswe n'iki n'abaroma ni like yari nka capital city sibyo ni ukuvuga ngo impamvu babanzaga muri iyi midugudu minini ni uko ahantu bahabwirizaga abantu aba bantu bamara kumva ubutumwa bwiza bakagenda babujyana mu yindi midugudu ibakikije sibyo niba biri muri kubyumva ikindi ni ukujya kubwira abantu b'imana muraza kwibaza ngo umunyabyaha nk'abantu b'imana nimvuga ngo abantu b'imana mu banyabyaha abanyabyaha batsi bamwe abanyabyaha batandukanye tubona marayika abwira Petero ngo najye kwa Koroneliyo sibyo ikindi tubona intumwa zagendaga ngo zabanzaga kwinjira mu mucyi mu masinagogi y'abayuda sibyo simubizi impamvu binjiraga mu masinagogi y'abayuda icya mbere n'abantu bari afite reka mvuge nosiyo bari bazi ibyo bintu sibyo niho baheraga bamara kubakubita bagahindukira iki cyangwa se kubashushubikanya bagahindukira abanyamahanga yego ni ukuvuga ngo nubwo nyine tujya tuvuga ngo amadini nyine mu Rwanda ni iki turayavuga pe kandi koko nyine ntitwayashima ibinyoma sibyo ariko hari ikintu kiri positive muzarebe kuri comment Conrad Mbewe yigeze atera kuri bino bintu nyine avuga ku ngaruka nyine nzima y'amadini muri Afurika sibyo nubwo ataje ngo yigishe ubutumwa bwiza bw'ukuri amwe sibyo ngo abantu bizere nyine bamenye Kristo ariko hari uko yaje yigisha Kristo yaje avuga bibiliya ubu mu Rwanda ufashe bibiliya
hari abantu benshi mu Rwanda bazi ko bidari ijambo ry'Imana, sibyo? Icya kabiri, hari abantu bazi ko hari Imana y'isi n'ijuru, sibyo? Icya gatatu, hari abantu bazi ko hariho Kristo waje gupfira ibyaha by'abari mu isi, nubwo batazi ibyo ari byo cyangwa ntibabisobanukirwe, sibyo? Ariko wamubwiye ngo Yesu yaje mu isi, ntakubwiye ngo icyo nicyo cyuvuze. Yesu ni kibuye, Yesu ni igiki? Si muri kubyumva? Wamubwira ngo Bibiliya, reka dusome, hari ukuntu njye tujya kubwiriza, hari n'ukuntu twebwe bitumugaza tukagira ngo hose niko bigenda. Hari ahantu uzagera ntubabwira ngo dusome muri Bibiliya, sibyo se? Ukaba uri kubanza kuza kumwumvisha Bibiliya icyo ari cyo. Si ubwo urumva ubundi uri buhere kuri Bibiliya ngo icyo ari cyo? Uri buze kuza kumwumvisha ko yari yaroba muri Paul ageze hehe? Muri Atenayi, sibyo? Yasanze n'ibicaniro ariko asanga ya nyine ya revelation Imana ivuga mu baro mu gice cya mbere nyine asanga wareta, ariko hari Imana itamenywa, sibyo? Naho yuririye aragatere iki iyi niba mu nzu zubatswe n'abantu kuko yaremye byose ibintu byinshi, sibyo? Ariko burumva ahantu yatangiye babwiriza, yatangiye babwiriza abumvisha Imana iyo ari yo, sibyo? Icyo kintu mwande mu cyumbi, abanza kubabwira iby'iremwa n'ibyo kurema. Mwese abenshi hano twese uvutse bakakubwira ngo umusozi ngo iki, twese tuzi ko ariho Imana nyine. Wenda ashaka kubaza ngo iri hehe, wagiye mu rusengero ukibaza ahantu iri, niba ari aho bayifungirana cyangwa bakayicyura, ariko barakubwira ngo hariho Imana, sibyo? Bikazajya bakubwira ngo iyo Mana yaremye iki, isi n'ijuru, ukaba uzi ngo noneho ibibazo abenshi muri primeri twaga twibaza, se yabyande, yavuye hehe, imeze gute, isa gute, ni umugabo, ni umugore, sibyo? Si muri se ko ibyo twabyibazaga, ariko ababyibazaga baramaze kukubwira ko iyo Mana igize gute ihari. Noneho abavuka rero ibyo bintu atari byo babamo, baba basenga nk'igikombe. Ibyo rero ndikubabwira iki kintu cy'uko iyo umuntu ajyanye ubutumwa bwiza uhera kuri people of God cyangwa se abantu b'Imana, hari abantu baba basanzwe bafite ubwo bumenyi ku Mana, sibyo? Sibyo? Ukababwiriza ubutumwa bwiza kuko biba bikoroheye cyane, birakorohera, ntusobanura ibyo byose. Iyo babyumvishije nyine murimo ukomerezaho, iyo batabyumvishije ujya no ku bandi batabyumva yiro ugatangira gusobanura iby'imisozi n'ibibaya. Yes, okay, tugeze saha, twatugeze strategy cyangwa se method zirarangiye. Umuntu uzakurikiza bino bintu cyangwa se ivuga butumwa ni ukurya akagombye kugenda mu buryo biri bitwerekamo, sibyo? Sibyo? Ibi ngibi twagiye tubona, ibi byose itorero yari kwiye kugira gute kubyitaho. Ikindi kintu nashaka kuvugaho ni indi sije muraza kuyandika ya munani ya men involved in mission cyangwa se abagabo bahamagarwa mu ivugabutumwa, sibyo? Nibandi bahamagarwa kujyana ubutumwa bwiza, si ikibazo? Si ikibazo? N'ejo bundi mwarakibajije, twari twahasomye Matayo 28 18-20. Rero iri tegeko ryo guhindura abantu abigishwa no gushinga amatorero abayobowe n'abakuru b'itorero bashimwa nk'uko biri bivuga, ejo nibyo twizeho muri confession. Twabonye ko abantu bafite calling kandi bafitting, sibyo? Harimo abantu batari bahari, sibyo? Ariko aba bantu bahamagarwa gukora ibintu muri methodology imeze gutya cyangwa se mu buryo bumeze gutya tumaze kwiga, sibyo? Hari ibintu bine tuzabirebaho, byose ntabwo turi bibone, tugomba kureba, sibyo?
ikintu cy'ambere tugomba kureba ni umuhamagaro wabo. Abantu bahamagarwa hu ni bande, sibyo? Ni abantu bafite uyu muhamagaro bavandimwe, sibyo? Ntabwo ari umuntu wese uhamagarwa kujya gushinga amatorero. Kino kintu cyo kibe kiriye, sibyo? Sibyo? Ntabwo abagabo bose utazashaka umugabo ukajya umuza ku nkeke ngo ntukunde ubutumwa bwiza, sibyo? Kuko kimwe ngo utari kujya gushinga amatorero ngo ntubona ngo Aloyizi yagiyeyo ngo nabona mico ngo ni nayibonaga. Rero ntabwo ari abagabo bose bahamagarwa kujya gushinga amatorero, sibyo? Cyangwa nakubwira ngo wabihamagarirwa ngo utangire kumwereka abandi ngo ndetse ngo abona muko atagiye umurusha gukunda Imana, sibyo? Bavandimwe, ikintu cya mbere cyitabwaho hano ni vokasiyo, ni umuhamagaro, sibyo? Ni abantu nyine babihamagarirwa. Ikindi ni abantu twe twabibonye baba ari aba readers cyangwa se baba ari nk'abayo abayobozi imitorero, kubera ko baba bagiye gushinga amatorero kandi bazagira gute bazayobora. Niyo mpamvu kiriya kintu ndongera nkagitsindagiraho, nta muntu ushobora kugenda atumwe gutyo gusa ngo avuge ngo agiye kuvuga ivugabutumwa nk'uko biri bitwereka, kereka agiye kubikora mu buryo bwe ari kampani yashinze. Ariko mu buryo bwa Bibiliya, uwo muntu aba agiye gushinga iki? Itorero. Niba agiye gushinga itorero, muri icyo gihe azaba ari gukora nk'iki? Nk'umukuru w'itorero, sibyo? Ndongera mbyibutse, sibyo? Ntabwo ushobora kugenda ngo ubatize abantu biguhereyeho, urumva babanza kwibatiza, wamara kwibatiza ukajya kubatiza n'abandi, sibyo? Ibyo bintu byaba biguhereyeho kuko siyo design ya Bibiliya, sibyo? Urumva ko umuntu asohotse hehe mu itorero? Ikindi muzarebe ariko kuri Barinaba, siko Bibiliya ivuga ngo yari umugabo wuzuye umwuka wera ngo mu ngeso nziza? Ntimwabibonye? Ntabwo batanze detaye nyinshi nk'iyo tubona muri Timoteyo, ariko bigaragara ko itorero ryamuhisemo ko ryabonaga ko umuntu akwiye kugira gute kujya gukomeza cyangwa se kujya gukora umurimo w'ivugabutumwa, sibyo? Paul yari na aposto nyine, Imana yari yabimuhamagariye uko nyine, yari intumwa ku banyamahanga. Rero n'iki gihe ntabwo ari byo umuntu yihatamo, ntabwo ari byo umuntu wamuhatamo, twari twabivuze, ni ibintu Imana ibimuhamagariye mu ndobanurire, sibyo? Iyo ngiyo rwose tuba tugomba kohereza abantu ari qualified cyangwa se aba elders muri ubwo buryo baba bagiye gufasha cyangwa se kuba bagiye kuyobora itorero no kwigisha. Ese dushobora kwibaza ikibazo, abantu boherezwa baba ari qualified yo gukora uwo murimo wose nyine muri dimension zose, muri dimension, mu bice byose? Ok, nk'ubu ngubu twohereje Yves, tukaba tuzi ko azakora ibyo bintu mu buryo bwose. Hano harimo nk'ibintu nka bibiri twarebamo, ntabwo bino bisobanuye ko atari abantu baba bagomba kuba bashobora kwasista uwo muntu woherejwe muri iryo vugabutumwa, sibyo? Ko dushobora kohereza umuntu ahantu, ariko tukamwohereza ahantu harimo abantu bagendaga, nubwo nyine aba ari ama first church, ariko hari n'abantu bagenda ugasanga yenda ajya ari nk'umuganga, sibyo? Sibyo Lilia? Ukajyana n'umuntu ugiye bagiye guplantinga church, wenda aho ukagenda kuri mission, ariko agenda uri iki? Nk'umuganga, sibyo? Sibyo? Ntabwo muri kubyumva. Stefan ni byo. Hari ukuntu uri kwibaza ngo ni igihe iki? Hari igihe Imana igwa ukazagenda ukabushobora gufasha umuvandimwe, kuko mwibuke ko aya matorero iyo yashingwaga, sibyo? Uri umuntu ashobora kurwara ari uyu nguyu ugiye, sibyo? Ndetse naho wajyanye cyangwa se naho agiye. Mwibuke ko nk'abamisiyoneri benshi muri Afurika bishwe na malariya, simubize? Ntabwo bamenyaga iyo ari byo. Ni malariya burizengeza abazungu cyane, twebwe turayimenyereye. Ni indwara yo muri Afurika, ni ukuvuga ngo yarabishe benshi. Ashobora kugenda nyine, ashobora gukora ibikorwa atari kuvuga ngo ni ryo vuga butumwa, ariko akaba ashobora gufasha n'iki n'abantu kugenda ari umwubatsi. Nimvuga ibi bintu ntimuhite mwumva, mwe muri hari ukuntu muri guhita mwumva nk'Ikigali ngo twakodesha inzungu ibiki n'ibiki, sibyo? Hari ahantu abari mu cyaro hahandi abantu bazagenda ari abubatsi ari ba Yves, nagenda umwubatsi n'ibi na ba Eric, sibyo? Bakagenda
bagafasha kubaka nyine abantu bagiye gukorera iki bivuga butumwa sibyo hakabamo n'undi mu missionnaire uzagira gute uzigishaga ku rwo murimo murumva ko harimo assistant se ufatanye muri yacyo n'ayo apisi anapira bakoreba bawesor n'abandi aba apisi anapira apo hari abakristo abantu bakuze muri church sibyo bashobora kujya no mu missionnaire ugiye kwa kuzashaka umugabo akakubwira ati ubu ngubu turagiye ari bakakubwira ati ubu ngubu turagiye sibyo akaba siko ntarinzi ko utari umumissionnaire sibyo Imana iri kumpamagara ngo tujyane n'umuvandimwe sibyo mukagerayo akajya afasha muri discipleship sibyo kubera ko nundi ari umuntu usanzwe ugize gute ugurowinze muri ibyo bintu si muri kubyumva kino kintu nizere ko kiri kuba kiriya sibyo bano bantu bashobora kujyana bashobora koherezwa n'ubundi ariko bakaba bashobora kujyayo bakora n'ibindi bintu sibyo nacyo mu cyumve aboherezwa icya mbere turi kubona mu muhamagaro nyine sibyo afite iyo calling ashobora kujya ahandi hantu mwa sister ariko arashobora no kugenda agiye gukora akandi kazi sibyo mureba n'umugabo nka William Kai muri India na Robert Morrison muri China abadamu bagiye muri sense yo bagiye mu buryo bwo gukora ariko bagenda n'urundi baplanting amachurch sibyo nabyo birashoboka umuntu ashobora kugenda akajya mu gihugu runaka kubera ukuntu nyine ushobora kuba birakomeye kwinjira mu mwari zombi kujya abisilamu cyangwa se n'andi hantu sibyo hari abantu bagenda bakora akazi gasanzwe ariko akagenda afite na mishoni agiye wowe kuri mishoni yo guplantinga church ariko akagenda akora iki akandi kazi sibyo noneho reka mbanze mvuge kuri modern mission y'iki gihe kuko nshaka gusoza hari abagabo bazwi cyane nka Hudson Taylor n'abandi bagabo bagiye bakora muri midi mu kinyejana cya 19 bari bavandimwe bakoze ivugabutumwa rwose ariko ntabwo babikoze mu buryo bwa bibiliya nabyo ngagira ngo bigarukeho sibyo njye nabo nabyara nyine ubu byagiye bituruka bagendaga kugeza ubutumwa bwiza ariko kubera ukuntu nyumva bashaka ko abantu bakizwa bakagira ziri nyinshi bagahita bohereza wabonye sibyo niba ubwije abantu batanu bose bagakizwa bita ati mugendera nimubwize iki gihugu cyose kigumve sibyo ariko desiritaye ibintu niyo mubirebye muzarebe no mu gace nyine munsi n'ahandi uzakomeza kuhasanga ibintu bisharo ibintu nyine bitari strong nyine ubutumwa uzasanga abantu bashaka kugira iyo idea ariko batazi imana by'ukuri niba no muri afurika n'ahandi henshi byagiye biba sibyo kubera ko iyo wohereje umuntu tubona ko mu biranga cyangwa se mukwiye kuranga umukuru w'itorero ari umuntu ukwiye kuba afite ubwenge bwo kugira gute bwo kwigisha ari umuntu uzigisha abantu bagakura mu nyigisho nzima si ugupfa rero kohereza umuntu wese ubonetse sibyo noneho ikindi kintu cya kabiri mu bantu bagomba kugenda ni their sex ni ukuvuga ngo ni abagabo nyine sandeli zirakasubijwe hagenda abagabo nkuko twabivuze muri title ni men involved in mission sibyo hagenda abagabo ntabwo ari abakobwa not ladies icyakora bivuze ko uyu mugabo woherejwe ashobora kuba afite umugore urumva ko n'abagore baragiye sibyo se nyine aragenda ashobora kujyana abakobwa benda n'umugore we si abagore se ariko ntabwo ariho wagenda ndumva ko gisobanutse impamvu ni uko niyo turebye mu byanditswe nyine bitubwira ko zino qualifications ari iz'abagabo sibyo se ari ibyo ngibyo twaba tugiye kwemera n'abapasiteri b'abagore kandi biriya ntibyemera
murumva bibaye bishashya ihangane kubera n'ibyemere aze gusohora Timoteyo rwandiko rwa mbere cye cya gatatu sibyo umugabo yajyana umugore we bose nta kibazo ibindi rero muri modern mission byose kiri kurebaho rero ngo bitubera challenge nuko tubona muri modern mission byo turi kuvuga abantu bose baragendaga sibyo rero abanalizati rwose ni pragmatic ways nyine ibindi rero bidaje kuvaho abura ba pasiteri ubundi ubundi ntabwo byabagaho mugira ngo rero ntibyabakosa abagore byabagaho mugira ngo rero ntibyabapasiteri abagore byabagaho nta byari bihari nuko batangiye bajya muri mission mission katavuga ati abagabo hano bakwicara munsi begeranye nkabigisha agahita avuga ati noneho n'ubundi itorero rimaze twabonye ko uyu misioneri ashaka kugira n'ahantu yayoherejwe n'itorero akahaguma sibyo ashobora gukomeza ari umu elder muri iyo church sibyo cyangwa agakomeza akagenda cyangwa agasubira muri church iwabo noneho rero ushobora gushinga nyir'itorero ukagumaho ngaho niyo mpamvu niba wagira umukobwa ushobora kuhashaka nk'umukobwa muri kenya yashinze itorero rye yashatse umugabo w'umuprofete church yabo barahuje imbaraga z'abaprofete sibyo urumva ibyo nyine rwose ntabwo biri bibliko sibyo sibyo se gusa abagore bashobora kujya n'abagabo cyangwa bakakompanya abandi bagiye muri cya kintu twavuze cya assistance sibyo ariko ntabwo ari bo bagenda boheshwa yesi nyine muze kureba muri Timoteyo urwandiko rwa mbere igice cya kabiri cumi na rimwe cumi na kane don't permit a woman preach cyangwa to exercise authority sibyo ikindi ibindi bitatu iki ngiki kizakomerezwaho ni their number sibyo ni icya gatatu kirimo hano muri mu bagenda twabonye vokasiyo cyangwa se umuhamagaro icya kabiri tubonye ni jenda sibyo cyangwa se abagabo cyangwa nyine ko ari abagabo bagenda icya kabiri tubonye ni umubare sibyo their number ntabwo umuntu nabwo agenda ari umwe sibyo ibi ngibi abazakomeza bazakomezaho cyane ariko tubona neza ko Yesu na bari nawe ari nande na Paul sibyo sibyo inyuma yaho na mbere yaho tubona Yesu nawe yagiye ajya gutuma agatuma abantu bangahe babiri sibyo mushobora kubona ko mu itangiriro ry'amatorero hari hagenda abantu bangahe babiri cyangwa se aho basize kuri kumesuko turizera ko nyine hagomba kubaho purayito vera cyangwa se abakuru b'itorero bagomba kuba barenze umuntu umwe sibyo ibi tubibona mu buryo bwinshi umuntu umwe yayoba umuntu umwe yacika intege muze muri nuza Hudson Taylor ko yagiye wenyine atwitswe n'ishyaka nyine rya muri China sibyo ariko aza kuza gusafarina n'ikintu cya loneliness nyine kuba wenyine sibyo kuba wenyine ushobora gucika intege sibyo sibyo ushobora kumva ufite nyine n'irungu nta muntu musengana nta gutera umwete n'ibindi byinshi bishobora gutera umuntu wagiye ari umwe so rero ikintu ushobora no kwibeshya sibyo se twabonye ko iyo umuntu agiye gushinga church church ni independence church ntabwo aba ari blanche sibyo ni ukuvuga ngo wowe ushobora kugerayo ugahimba ibindi bintu byawe warangiza ukajya wibeshya nyine bya bindi twabonye reka dusome icyari kimwe cyo mu bwiriza kane cumi kane icyenda cumi na kabiri aricyo dusoreza mubwiriza kane icyenda aravuga ngo ababibarutse umwe siko bivuga se kuko babona ibihembo byiza by'imirimo yabo kuko iyo baguye umwe abyutsa mugenzi we ni mubyumve mu kunyerera gusa ariko ugura ari wenyine atagira umubyutsa ababona ishyano pe ni ishyano maze kandi abiri iyo baryamanye barasusurukirwa ariko uri wenyine yasusurukirwa ate muntu naho yanesha umwe ababiri bo bamunanira kandi umugozi w'inyabutatu ntucika vuba bitari ku mwandiko twagasiga cyane tube musaza n'abahungu be batatu siko bahita abantu nawe nk'izi myandiko ikibaho
nyine ukuntu yaherezaga umugozi we avuga ko yunga imbaraga nta kizabashobora ariko nibagenda umwe umwe bizagira gute. So umugozi w'inyabutatu rero ngo ntucika vuba, ababiri baruta umwe, si byo? Muri ntuza zose rero bavandimwe, muri dea namba tuzakomeza kugenda turiya muri kino, ni ukuvuga ngo ntabwo hoherezwa na bw'umuntu umwe kuko ashobora guhura n'iki ibibazo, nyine agomba kuba afite neza umugore, abana, si byo? Ndi muvandimwe nyine n'abandi bashobora kumufasha muri iyo church planting cyangwa se nuko gutangira iryo torero. Tureke dusenge dushime umwami, ibibazo mu bibike turaza kubisubiza ku mugoroba. Nayimana turagushimye, tugushimiye ko n'Imana ishobora byose, tugushimiye ko ari washyizeho uburyo ivugabutumwa rigendamo, tugushimiye ko ari wowe mwami washimye ko abagabo bagenda boherejwe n'itorero kugira ngo tujye gutangiza nyagasani n'amatorero, hari bene data bizewe ubutumwa bwiza, bene data bizewe ukuri. Mwami Imana, ntabwo tubona itorero ari abanyabyaha, tubona itorero ari abantu bizera boherejwe kugira ngo babwirize ubutumwa bwiza. Mwami, abizera bagakora itorero ry'umwako gace. Mwami Imana, turagushimiye kuko ariko wabishimye kandi ariko wabishatse kandi ko ariyo ifite umusaruro mwiza kandi w'ukuri. Mwami Imana, tugushimiye no ko washimye ko itorero ryo mu duce rigenda ribaho n'ubungubu mu Rwanda, tukaba tugenda tuba tuyafite. Mwami Imana, turagusabye kugira ngo twumvishe inshingano kuri tureba, twumvishe ko mwami zikwiriye kugenda tukabwiriza ubutumwa bwiza mu mahanga yose. Reka buri muntu wese cyane yumve ko ari ibintu bye, ntagire ubishyira ku bandi, ntagire mwami ubiterera abandi, ahubwo mwami Imana twese twumve ko ari ibintu bitureba kandi mwami Imana byacu, kandi mwami Imana nabo uhamagara ukomeze, ubakomeze, ubashoboze, abe strong, bakomeze bagire ishyaka mwami Imana, kandi ntibishyaka ritari iryo kwiga, ibishyaka ryiga kugira ngo mwami babwirize ubutumwa bwiza. Ushimwe ko utwumva muri Kristo Yesu mwami wacu. Amen.